Uru rugo ruranandiye pe, akazi kose ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe, yewe. Aha, ubu se izi nkwi noneho nzazitwara nzirangize ra? Yewe. Urugo rurananiranye rwose. Ntabwo izi nkwi ubu nzazitunda zigeze ku muhanda. Ajya wowe ko niko kazi wihaye, ibinani biri kurara, ni ukuja kubihinga ngo uririrwe uratojora. Ubwo uri kuvuga ngo iki? Uri kuvuga ngo iki? Inkwi si nizo tuzarya. Izi nkwi abana baburare, izi nkwi zose washyize hano ntabwo nkwiye kuzikunda zikavana akavuyo hano. Baburare si mu minsi iri imbere, ubwo bazaza bararya inkwi gusa cyangwa ibintu byose bishobora kubisaba. Ugomba kuja guhinga kiriya kinani kikahava, njye niko nkubwiye, cyangwa usubire iwanyu. Fata isuka tuje turajana kuri Fata isuka nje. Ntabyo nkeneye. Nakuzanye uje gukora iki? Ntawe wari uje gukora. Nakuniga kuko ubu ngubu narunguye. Ariko buriya uzi uwo uri kuvuga, buriya nahita nukwasa. Bahura n'amacinya ubu njye. Uragaruka, uragaruka. Sha, baravuga ngo abagabo barashaka, ubona arashatse umugore wo kunsuzugura gutya. Anacogoranye ngo njye guhinga, njyewe njye guhinga, njye bihemu. Ah, ntabyo azi, njye ndi umucaba wuzuye, azabimenya. Nuko yirutse nari kumwica. Umva, n'uriya yirutse nari kumuhitana. Kiriye mwana we. Twe twarabuze wa tujogorojesha ndagusha umutsi ntabwo urancika. Umutsi ngo rutatura rume wanze ntabwo waje kuzana cya cyuma nawe kizongera. Haguruka wica. Haguruka vuba, vuga wicaye tukibabare, vuga wicaye, vuga icyaguteye kuza kwibana ushaka, vuga. Reka nawe. Turahinga wowe usarura sha. Basi nhaguruka. Oya, vuga wicaye, vuga wicaye, vuga wicaye, shira n'inkoni hasi. Tuza, shira amaboko hasi. Atabacika. Kiri kwihanagura. Atabacika. Kikuhanagura se ikinundi ko tugiye kwinjira kugikura? None si yo muri bantu. Wewe ninde wakubwiye ngo uze kwiga? Gira vuba. Izo Wongera ngofero ukakiryamisha, wongera ukakiryamisha. Gira vuba. Nzakiri ingofero sha. Kibi nkwabiye. Ako sha, No. urutoki rwanjye naruguhingiye, mwanze unsubize. Ninde wahaye Naruguhingiye. ibitoki byacu? Mbwira. Icara ngaho tubwire, haguruka. Tamereze ho ni yanjye. Wa mwana w'imbwa niwe twitwa. Haguruka, nta nkoni ufite, haguruka, nta nkoni ufite, haguruka. Haguruka si iki kiriya iki gicucu. Ntabwo inkoni yo ini byaguruke, nta nkoni. Jewe wagiye kumukubita jida, tugiye kumugira ikimwe. Byaguruke iki tubwire. Ndagikoma. Iki nicyo twari twarabuze, cyo cyatujengereye. Uduka waki. Hwera hwere. Kiyore gihaguruka. Kagisi. Dore ngo cyawe. Ngiye kukugira ikimwe. Mwana we. Uzongera kumumenya. Oya. Uzongera. Ikosora mani, ikosora, ikosora. Ikosora kitazongera. Arangije. Arangije, arangije. Kitazongera no kubitekereza. Oya. Kitazongera no kubitekereza. Oya, oya, oya. Isi wange wowe ntawe mwiza gusa kiriya kigura, ahubwo ndagira ngo hapfuye iki se? Utuntu turi aho nyine. Ese nkawe kuri hoho uguru kugira ngo kirange ntacyemera kirange ikecuru. Ubona ndi mwiza? Mwiza gusa se. Yego, nanjye naragukunze, uri keza cyane. Ahantu se nzakugura twinshi turenze. Yego. Kiriya Ikibita gita. nshobora no kugita se, nshobora no kugikuramo mu nzu maze tukibanira. Tukabana. Tukabana. Ubwo nyine ninjye ndaza mfite ubwoba. Utaje uraza ufite ubwoba ntaribi. Ari ukecuru rwaragiye. Rwari rwagenda. Atazansubira mu makosa. Kubera iki se? Atazankubita. Uriya si yagushobora. Nanjye mpari. Abakecuru uzi ukuntu awukubise kiriya kibanda bafite. Ni uguhita utaha. Nakasha, ibyo ni ibyo uri kwibwira uriya. Ntacyo yagutwara. Abakecuru bo mu cyaro ndabatinya, ni babi. Niba ari ibyo utangiye si kandi urihuhu. Cyangwa nagukunda. Kurikizamo. Arega naguhisemo. Yego. Kuguhitamo si Ndabona ndi keza. kiriya kitananyaraga. Yego. Wowe si Ngo nkunde iki? Haguruka mbese uhite unarebe. Dore. Ariko ibisore birajya. Yego. Urambonye? Ndakubonye. Yego. Ihose. Bashira hano. Ndakwemeye kabisa. Iki ni igihango tugiye gutangira. Niko bimeze. Tuzurwubake rwacu cumi namara kugenda. Ariko Dore wari umaze kamubwire. gusaza. Utazambera umugore mubi Oya. nka kiriya gikecuru. Oya. Buriya kiriya gikecuru icyo nacanye ni uko kitanyaraga. Kandi buriya Yarumye. Hora. Isi yumye nk'ibuye gikoro. Oya, wagira uri uwo ku kiyaga. Nyine impamvu ngiye njya ibidodoki, ibitoki, ibintu nk'ibyo ko wikanze. Ibidodoki si ni ibiryo. Oya, nyine impamvu tubirya nyine ubujyanye nyine ngo ari amazi mu bidodoki uyanywe ahita kujya mu mubiri. Hamwe n'ibihaza. Byiza cyane. Si ukubihaha se? Hari impamvu nyine atazanye amazi ni uko yakwirirwa ari kurya inuza imyumbati. Kirukane. Ibi ni ibiki ndi kubona hano? Ibiki? Ubwo se iyi ni yaturutse hera? Ubwo nawe waravuze ngo uri umugore. N'abawe. Sha, urarara uvuye. Urasazanye. Sheri. Wowe urarara uvuye. Sheri. Uyu mugabo Yisaguye. Niki niki? Urahura n'amacinya avuye. Oya, tutavanga, ndi mu rugo rwanje. Uyu nkumi yivanye hano niba udashaka amahane. Ahubwo ni wowe urava hano kubera iki? Uru rugo narwiyubakiye we, narwiyubakiye. Reka umenye ko ushaje. Maze nkwere. Nta n'ikibazo narashaje. Ushaka ko duhangana? Tukubite. Ubwo je turahangana. Turafatana, turafatana. Uraruvamo. Turafatana rwose, nyumvira mu rugo. Uraruvamo iyo rwinjira. Umva. Umva njye. Iyo ni inyumirizwa ni itafari. Urambwira niyo nshaka, niyo nshaka we, niyo nshaka. Mufate. Ntacyo wamutwara. Oya, oya, ntibyumvikana. Uyu Nahagarara. ugiye kugusimbura, ubimenye agiye kugusimbura, wowe urarara utashe. Ikiri cyo rero, mufate ibyanyu musohoke honyine. Urugo rwande? Rwawe, musohoke. Hari urugo mugende. wubatse hano? Hano hasaze, hano hasaze. Aya manzi rero ntiyashimutse ko Wamubona. Oya, iyi ndaya niyo nsimbuye hajya mu rugo rwanjye. Umva, uyu ni uwo ugusimbuye, sinakubwira utajashobora. Byagiye butaka. Oh my.